Mbese ni gute iyi ndirimbo yabura gukundwa? Ni indirimbo umwanditsi utazwi neza yanditse ashingiye ku masezerano y'Imana, iyabwira abera abantu bagize ijambo ry'Imana urufatiro rwo kwizera. Indirimbo yitwa ngo mwabera b'umwami, mwabera b'umwami mwishimira ijambo rye, iryo rufatiro rwo kwizera kwanyu. Dore yababwiye byose ntacyo yabahisha. Ntitwabasha kongera kuri iryo jambo ryiza cyangwa kuritubya kuko ari iry'Imana. Nugera mu kaga, Yesu yasezeranye ko azakugoboka akakurengera, amakuba yawe yose akubera umugisha. Niyo azakweza rwose maze atumushikama, niyo azakweza rwose agukomeze. Ibigeragezo nibikugwa gitumo, ubuntu bwanjye buzaba buhagije. Ibirimi by'umuriro ntibigutinyishe, bizakongora ibyaha usigara utunganye, bizakongora ibyaha bikuboneze. Unamba ku Mana ntizamuhemukira, ntizamuharira umubisha na hato. Nubwo ingabo zose z'umwanzi zamusatira, ntizamuhemukira, ntizamuhemukira, ntizamuhemukira haba na gato. Mukunzi wa Rwanda SD imize, ibigeragezo nibikugwa gitumo, Uwiteka aravuga ngo ubuntu bwanjye buzaba buhagije, kandi ibirimi by'umuriro ntibigutinyishe, ahubwo ijambo ry'Imana rizakubere urufatiro rwo kwizera. Imana yo mu ijuru iguhe umugisha.